Rita, Mukaba, Mukandida, Mwanya President Rita, watanzwe n'umuryango RPF Inkotanyi. Kuri uyu mwanya tugiye kwakira kandidatire y'umukandida uhagarariye umuryango RPF Inkotanyi ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Turabasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko amategeko abiteganya, ko mudushyikiriza ibisabwa umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika nk'uko amategeko abiteganya. Ibaruwa itanga kandidatire umwirondoro amafoto abiri magufi y'amabara cyemezo cy'amavuko, fotokopi y'ikarita ndangamuntu, inyandiko y'uwifuza kuba umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko. Icyemezo cy'umutwe wa politiki cyangwa cy'ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo kigaragaza ko umukandida yatanzwe n'umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kuwumenyekanisha. Icyemezo cya muganga wemewe. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda. Inyandiko ihamya ukuri, inyandiko zikubiye muri dosiye y'umukandida. Ikirango kigaragaza ishyaka rya politiki.
nyakubahwa Perezida wa Repubulika mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi ibyangombwa bisabwa n'amategeko turabona byuzuye nyakubahwa Perezida wa Repubulika mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika tugiye kubashyikiriza icyemeza yuko twakiriye izo nyandiko mukagishyiraho umukono nanjye nkagishyiraho umukono nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukaba umukandida umwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi twishimiye kubashyikiriza kopi y'ibisabwa n'amategeko mwatugejejeho kuko byose twamaze kubisuzuma twabonye nk'uko bisabwa mwabitugejejeho nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukaba n'umukandida umwanya wa Perezida wa Repubulika mwatanzwe na muryango wa RPF Inkotanyi twagira ngo tubashimire yuko igikorwa kigenze neza kandi tubifurize amahirwe masa umuhango wari uduteranyirije hano ukaba urangiye urakoze cyane